Nongeye kubasuhuza neza abantu badukurikirana kuri ino channel yacu, ndetse nkaba mbashimira cyane rwose abantu bakomeje kutwereka ko batwitayeho kandi bakaba bari gukanda subscribe, share and comment kugira ngo tubashe kubagezaho amakuru asobanutse kandi amakuru y'ubwenge. Ubu ngubu twaba tugiye kwinjira mu rubanza rwa Bishop Harerimana Jean Bosco hamwe n'umugore we. Bari benshi n'ubundi ku rukiko, ariko tugiye kwinjiramo neza tubanze tubisesengure neza. Ese araregwa iki? Ese haratangaza iki? Ese ni iki kiri kujya imbere mu rubanza rwe, kugira ngo tubashe kubisobanukirwa neza tubigendanemo neza cyane. Mukurikire, hari umunyamakuru wari watubereye akazabasha kwiregura ku byo azi. Ubwo niwe n'umugore uko ibyo baregwa bombi ni bimwe. Akabwira urukiko kandi ko kuva ngo yatabwa muri yombi telefone ye yafatiriwe mu bugenzacyaha, bityo ku rukiko rwabasabira bakayibaha kuko ngo harimo ibimenyetso byamufasha cyangwa se byabafasha bombi kwiregura. Umwe mu banyamategeko bamwunganira avuga ko ngo bafite uburenganzira gusa ku mwanzuro w'ubushinjacyaha mu gihe dosiye yo mu bugenzacyaha batayibonye. Ati mu magambo yati umuntu rero ntago yakwiregura kuri dosiye atabonye. Yavuze ko kandi ngo muri iyo telefone babambuye ngo harimo ibimenyetso bimushinjura, bakifuza yuko nawe bayimuha ngo niba baramaze gukuramo ibyo bashakaga kugira ngo abashe kwiregura. Hanyuma ku bijyanye no kubona dosiye y'ubugenzacyaha, uhagarariye ubushinjacyaha yavuze ko ari uburenganzira bw'ababuranyi kuyibona kandi ko bari babisabye na mbere yuko iburanisha riba. Yavuze ko kuba ari uburenganzira bwabo bahabwa n'amategeko ngo yo kwerekwa ibyo baregwa, bahabwa ibyo basaba kugira ngo bashobore kwiregura. Akavuga ko telefone yafashwe ku mpamvu, ubwo agarutse ku kibazo cya telefone, avuga ko telefone yafashwe ku mpamvu z'ibyaha Bishop Harerimana n'umugore we bakurikiranyweho, kuko hari ibyo ubugenzacyaha bwagombaga kureba bijyanye n'ibimenyetso biri muri iyo telefone. Akavuga ko bumva ko kuyimuha bitakunda kuko iperereza riracyakomeje. Icyo bamusaba ngo nuko yasaba akajya mu bushinjacyaha bakayimwereka, ndetse n'ibyo bimenyetso ashaka akaba yabasha bamufasha kubibona, ariko kumuha telefone ngo ayijyane byo bamubwiye yuko ibyo bidashoboka. Uwunganira amategeko Bishop Harerimana n'umugore we agasaba ko niba telefone batayibaha bashobora gukuramo ibyo bimenyetso ngo bikazanwa mu rukiko, cyangwa se ubushinjacyaha bukazayitwaza mu gihe cy'iburanisha ikaba yakwifashishwa mu rukiko. Bishop Harerimana n'umugore we bakenera ibimenyetso muri iyo telefone bakabikuramo bakabyerekana, hanyuma iburanishwa ryarangira ya telefone bakayibasubiza, bakongera bakajya kuyibika nk'uko bayimaranye igihe. Urukiko rero rurabisuzuma ruhita rufata icyemezo kuri izo mpaka. Urumva ko zari mpaka telefone dosiye rwategetse ko urubanza rusubikwa rukazaburanishwa ku itariki 29 z'uku kwezi kwa 10 n'ubundi muri uno mwaka turimo. Nibwo bahise bategeka yuko urwo rubanza ruzaba, donc ubwo no gusubukurwa. Hanyuma umucamanza ikindi kintu yategetse ko iyo telefone izazanwa mu rukiko, hanyuma abaregwa bakerekwa dosiye y'ubugenzacyaha ikubiyemo ibyo baregwa ngo babyiregureho. Ubwo uwo munsi mu gihe cy'iburanishwa cyangwa se cy'urubanza niba rwasubukuwe, nibwo hazabaho kwitwaza iyo telefone bakaba barebamo ibyo bimenyetso nk'uko babikeneye. Mu mafoto rero nko mubibona, reka nse nkukora description gatoya. Mu mafoto urabona Bishop Harerimana nk'uko nakomeje kubibabwira, yambaye inkweto zo mu bwoko bwa congo, niko navuga buriya, yego. Yambaye ipantaro y'umukara n'ikote cyangwa se ishati y'umukara, ni ya mashati ajya kumera nk'amakote ariko adafite amakora nk'aya makote, donc biba ari ibintu bigendanye. Hanyuma umusatsi urajya kuba mwinshi ariko arogoshe bigaragara, mu gapfukamunwa k'umukara. Hanyuma yafunze mu ijosi nyine, yafunze neza, kumwe abapasiteri bakunze gufunga bagafunga neza bakanweza niko babyita. Hanyuma nyine nk'uwaje kuburana cyangwa se ukekwaho icyaha nyine yambaye amapingu. N'umugore we nawe nuko, umugore yambaye inkweto ndende z'umukara, yambaye wa mwambaro nakomeje kukubwira umeze nk'ikanzu, ntabwo ari ugukenyera, sorry, ahubwo ni nk'igikanzu kirimo ibara rya mauve, hagati harimo amabara ajya kuba nka diamond niko navuga.
hanyuma mu ijosi yiteye akandi kambaro gahura n'iyo kanzu, yambaye agapfukamunwa nawe k'umukara n'amadarubindi, akenyeye n'akantu mu mutwe cyangwa se agakenyero mu mutwe k'umukara, ku buryo mushobora kuba mwahurira mu nzira ameze atya ntumenye uwo ari we, usibye kuba twari tuzi yuko ari umugore wa Harerimana Bishop nyine waje kuburana na Bishop ubwe, ariko Bishop iyo umurebye ku isura ko abenshi bamuzi kuri televiziyo cyane, we uhita ubasha kumumenya. Ngayo nguko rero ubwo abakristo bo muri Holy Church, Zerafati Holy Church benshi bari hano ku rukiko, byari ibintu bibabaje kuri bo, bona nyine basa nk'abababaye, birumvikana kuba umushumba wanyu yaratawe muri yombi, ariko kandi n'aba bombi bakurikiranyweho ibyaha nabo wabonaga bafite ikimeze nk'ipfunwe, kuko urumva ni ibintu bibi cyane, kuko bimwe mu byo bakurikiranyweho harimo ibintu byo nk'uko ibyaha nakomeje kubivuga hano hejuru, harimo kwihesha ikintu cy'undi, donc barakurikiranaho ibyaha bitatu: kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, gukangisha, gusebanya no gukwirakwiza amafoto y'imikoreshereze y'ibitsina. Ahangaha niho harimo ikintu gisa nk'icyatera ikimwaro, wumva ibintu byo gukwirakwiza amafoto y'ibitsina, urumva ko atari ibintu byiza. Ejo bundi ndimo numva uyu muvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry ari kuvuga uburyo abakozi b'Imana cyangwa se abashumba mu nsengero hirya no hino hari ibintu bakora birimo ibimeze nk'uburiganya, bishobora no kuganisha no kuri iki kintu cyo gutunga amafoto y'abantu agaragaza ibitsina byabo. Yatanze ingero avuga ngo nk'abakora, ntabwo ari uyu yavugaga, ariko ntabwo ari mu Bishop yavugaga, ko yatanze ingero muri rusange, avuga ngo nk'abantu babwira abakristo babo, wenda umukristo akaba yananiwe kubyara, atarabashije kugira amahirwe yo kubyara, akamubwira ko agiye ngo kumugangahura, ubwo bamwe bakabanza bakakorana imibonano mpuzabitsina n'uwo mugore ngo ari kumugangahura. Ibyo ni ibyaha yavuze abantu bakora mu nsengero. Afata urundi rugero rwa kabiri, afata urugero rw'abantu ngo batanga amazi ngo yo kwisiga ku bitsina kugira ngo abantu babyare, hanyuma n'amavuta, akabwira ngo abo bashumba bo muri aya matorero bakabwira abo bantu bari kuvura ati ifotore ayo mafoto wasizeho neza unyereke uko bimeze, akayamwoherereza. Ibyo nabyo bigira icyaha, ari nabyo ubwo impamvu mbitekerejeho nuko numva hano haza ibintu byo gukwirakwiza amafoto agaragaza imyanya cyangwa se y'imikoreshereze y'ibitsina. Nkavuga nti nibyo nabyo biramutse bikozwe bishobora kuba byaganisha kuri ibi ngibi byo muri ibi byaha n'aba ngaba baregwa. Ntabwo nzi niba ari aho bihuriye, kuko ntabwo nigeze numva Thierry Murangira Thierry abivugaho. Ubwo nibaburana nibwo tuzamenya twinjiye mu mizi neza ibyaha bakurikiranyweho n'ukuntu bagiye babikora. Reka nsubikira ahangaha, ni update umuntu bari kugenda bagezaho kugira ngo umenye ibiri kuba hano na hariya no hirya no hino. Mugire ibihe byiza, mwibuke gukanda kuri subscribe. Nitwa Uwiringiyimana Patience, mwakoze. Muzana inzu yo gukodesha aho we n'abawe mukwiye kwishimira. Ahankwerekeje ni muri Kanombe ahitwa ku Gasaraba, haratuje, haratuwe ndetse haratekanye, ni hafi y'umuhanda. Ubwiza bw'inzu mpereye inyuma amazi. Nyimara kubyumva hari ikitekerezo nagize cyo kugira ngo yenda duse nk'abahuguranaho. Hari benshi bari kugenda babikuramo ibyaha, ndetse yaba ibyaha bijyanye n'imyemerere, yaba ibyaha bijyanye n'amategeko. Si byiza yuko twakibasira umuntu bitewe n'ukuntu yenda ari gukurikiranwa mu buyobozi runaka. Niba yarakoze icyaha nibyo agomba kubihanirwa nibyo, ariko nanone twibuke ko nanone nyaboneka aba bantu n'abakozi b'Imana nabyo tujye tubyubaha, kandi si byiza yuko umurimo w'Imana nabwo wasuzugurwa kuko bwo yenda abantu babiri cyangwa batatu bakoze icyaha runaka. Ni byiza yuko rero twakubaha umurimo w'Imana, kandi nkambashishikariza nanone gukora subscribe, share and comment kugira ngo tubashe kugenda dukurikirana akantu ku kandi, ndetse n'ibigenda bitambuka byose ndagenda mbibagezaho uko bigenda bigenda byose, kugira ngo tugende twungurana ibitekerezo kuri bino bintu. Si uwa mbere si uwa kabiri ukurikiranwaho bino bintu, kuko abambere nabo bamwe bararekuwe, abandi baracyari muri gereza. Ariko ni byiza yuko nyaboneka umurimo w'Imana utagomeza gusebeka, ndetse n'ababihagazemo nabo bagomeze babihagararemo neza, kandi mugire imbaraga n'ubugingo. Amen.